Uzi ko u Rwanda ruba ruriko turakora, ugaca wirukira mu Rwanda, waguma Mexico, ugaca wirukira mu Rwanda. Kuki wabyemeye, Mana Nyagasani, iby'uyu mubabaro mwinshi? Kuki wabyemeye? Ariko Mana, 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 Mana irinda abantu, Mana irinda ibihugu, Mana irinda buri kimwe cyose, Mana irinda, Mana iturinda. U Rwanda dufite Imana yacu dusenga, tunayambaza, tunayihamagara ngo ize iturindire bano bantu. Mana Nyagasani, ndebera nk'abo bantu bose, nimubarebe namwe abazi gusoma iryo jambo ryo hejuru barisome, nimurebe namwe, nimurebe abo bantu bangana gutyo bari mu Rwanda. Dore ingabo za Kongo, ingabo z'u Rwanda zabakiriye, zirabicaza, zibashyira ku murongo, bafite amahoro. Murebe urukundo Imana yaduhaye. Ibi bintu, Mana Nyagasani, turakwinginze kugira ngo baba we, reba, murebe, murebe abantu n'amakasike, murebe, murebe bino bintu, murebe Satani, murebe Satani w'umugome, murebe amasasu bari kuyareba hakurya. Aha sinamenya ngo ni hehe, aha sinamenya ngo ni he. Reba, ibi ni ibiki? Iyi Satani ikomeza kutuzengereza, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Reba abantu n'imifuka. Abazi gusoma Faransa mu ndebera hejuru, munyandikire muri komenti. Mana dutabare, Mana tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe. Abazi gusoma icyo Gifaransa hejuru munyandikire muri komenti, mumbwire icyo bivuze. Murebe abantu n'imifuka, ibi ni ibiki? Satani, Satani agarutse ate? Satani agarutse ate? Ndakomeza nyine mbereka buno buvideo, reba hejuru baba we. Ariko ibi ni iki mwoka byaramwe? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Itegereze neza iyo video, urebe hakurya, reba amasasu, reba imbunda za rutura. Mana Nyagasani, Mana, Mana waremye Yezu akaza mu isi akadupfira, twibuke, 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 ndakwinginze. Dore, dore iyi si iri mu marembera. Kubera iki Mana ngwino utabara aba Banyekongo, utabara aba bavandimwe. Murebe hano, murebe hano, ahangaha ni petite barriere, petite barriere, hari Igisenyi, nta caracari hari, nta haba ni positamba, habe ntiwahabona n'inyoni itaruka. Ariko Mana dutabare bino bintu, ikigeragezo kitaza mu Rwanda, ikigeragezo udutabare. Bari abantu bari ku nkengero hariya, turi kubikurikirana, turi hano za Kigali, ariko turaguhamagaye, turaguhamagaye Imana Nyagasani, uze uturindire abaturage bacu bari hari Igisenyi. Musenge, reba nindebe ubusa bamwe abasi barapfiki, aba barahaze, baba ntibahaze. Urabona ko bageze n'ahantu, du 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 du, reba, reba. Bageze ahantu baruha baricara, bamaze kwicara kumvikana birananirana, umwe avuga igifaransa undi avuga icyongereza. Rebera inyamaswa ziraziritse, reba ingurube, umuturage yahungaga. Kadukomeze, dore hano nijoro ryashize, reba ijoro ryashize, reba ijoro ryashize, reba hano. Ndagira ngo mwitegereze izo videwo ndi kubereka. Reba ariya ni amasasu, hari amasasu ya rutura. Mwana tuguhamagara ngo uze uhagarara ku mupaka. Umwanzi satani ntitwamutsinze rimwe, ntitwamutsinze kabiri, ntitwamutsinze gatatu, ntitwamutsinze kane. Mana nyagasani ngwino dutabare, Mana nyagasani ngwino ukore ibishoboka byose, ngwino ubane natwe. Dore hano nijoro, iri ni ijoro ryashize, dore ibiri kuba, dore ibiri kuba. Iyi niba ari imperuka ntitubizi, iyi niba ari imperuka ntabwo tuzi ikintu na kimwe. Ariko Mana turakwinginze, turagutakambiye, urukundo rwawe ngwino urwereke ubwoko bwawe, ngwino urwereke ubwoko bwawe, twereke urukundo. Kano kanya abanyagisenyi barahangayitse, bizinesi zimwe na zimwe zirafunze, hari amabizinesi kugeza akanya zitari gukora. Reba abo ni abantu bari guhunga, nimundebere namwe mukurikiranye, muri gukurikirana bino bintu. Dore abamotari dore mo barirukanka, dore aha ngaha ubanza ari mu mujyi wa Goma, dore Goma ukuntu bimeze, dore uko bimeze. Ibi ni ibiki? Tabara ubwoko bwawe Mana, tabara ubwoko bwawe, turakwinginze. Dore imodoka uburyo ziruka, kagushyiriremo hano urebe, nimundebere bino bintu. Dore Mana nyagasani, Mana ibi ni ibiki? Dore abantu bari guhunga, dore abantu babuze aho bajya, babuze epfo na ruguru. Mana dutabare, Mana dutabare, tabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe Mana. Turakwinginze kugira ngo aka kanya, uyu munota, aya masaha, bana n'abana bawe b'igisenyi hariya ku mupaka, Mwami ibi bintu ntibyigeze ntabwo byigeze bibaho ku mateka y'isi. Ibi bintu biri kuba. Reba abarengana Mana, reba abarengana, reba abantu bifashe mu mutwe, abantu bifashe mu mutwe. Reba nashimye ibikoresho Rwanda rufite. Mana uragahoraho, uragahora ku ngoma Mana, kunga ikarasa u Rwanda rukabihagarika mu izina rya Yesu. Mana, Mana ufite imbaraga, turindire igihugu cyacu, turindire buri kimwe. Dore abantu ukuntu biruka, reba za kimanuka, reba za gari ya moshi, reba iyo modoka iciyeho, ngira ngo muri kuyibona. Aho ari mu mujyi wa Goma, abantu nta mutekano bafite. Mana turakwinginze, dore reba, dore ukuntu utwana duto twirukanka, dore reba ukuntu utuntu twana duto twiruka, reba turiruka mu nsina, bansubiza inyuma. Nimundebere namwe, nimundebere, nimundebere bino bintu mwokabyara mwe, mwogaheka mwe, nimundebere. Dore iyo videwo, reba abantu baraba mu mazu yabo. Mana, oh haleluya, rinda ubwoko bwawe nyagasani, rinda ubwoko bwawe, rinda ubwoko bwawe Mana nyagasani. Ubu noneho nanjye byandenze. Mana, ndaguhamagaye kugira ngo urinde ubwoko bwawe. Yezu wa Mariya, Yezu wa Mariya, Mana rinda ubwoko bwawe. Dore ukuntu abantu bava mu mazu yabo, dore reba ukuntu abantu bava mu mazu yabo. Yezu we, Yezu we, Yezu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Mutama, Mana Nyagasani, mweretse imipaka y'Igisenyi, mweretse abantu bari Gisenyi, mweretse buri kimwe cyose kiri Gisenyi hariya. Data Nyagasani, ubyambika imbaraga, ibisasu biyobye bikomeze iyo biri kujya, ariko mu Rwanda ndakwinginze kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mana Nyagasani, muntu ukurikiranye Mitsutsu Empire, kora subscribe, kora subscribe aho hepfo, kandaho, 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 kanda kuri subscribe, yikande, yikande buri kimwe, umunota ku wundi, isaha ku yindi. Ndakomeza mbagezeho tuno tuvidewo turi gucicikana, ibi bintu biri kubera hano hirya mwebwe mutari kubona, murakomeza mubirebera ahangaha. Kora subscribe, byose urabibonera ahangaha. Reka mbasabire umugisha ku Mana, Imana ikomeze barinde kandi borohereze mwebwe muri mu bibazo, mwebwe muri ahakomeye. Nyagasani akomeze abarinde. Mana, tabara ubwoko bwawe.